Neza muri metero 300 hepfo yawe ho gatoya hari ikibazo. Hari ikibazo kuko ndimo kuhabona umugabo wambaye ishati y'umweru, yambaye n'ingofero ndetse n'inkweto z'umukara, ari kumwe n'umudamu ukenyeye ibitenge wibohesheje imisatsi. Cunga neza rero ndabona atari shyashya. Nakubwiriye icyo nakubwiye ntabwo wabyumvishe, ntabwo uri buze kumvamo. Njyewe wapi, ahubwo ndeka nigendere. Nese ibyo nibyo wanzaniye aha? Ugende. Nese kwambwira ngo tuje gufata akayaga, ngo tuje kuganira. Nese akayaga ndi wa ibyo ni ibiki kandi? Nyumva ariko akayaga ndi wakumvishe ndi byabaye. Oya ngende ka ahubwo nigendere niba ari ibyo ngibyo. Ugende. Nigendere. Ugende se ujya he? Njyewe wambwiye ko tuje gufata akayaga, Umva reka nkubwire. Kugira ibiki kuganira, ibyo byo kutagucika ntabyo ndimo, mbisangiye nigendere. Samu mbabarira, mbabarira. Bumvemo urabizi neza yuko izo nzatanga nawe nzazitangira ubusa. Oya, oya pe, kanigendera ahubwo mbabarira. Ntabwo ibyo ngiye nabikora. Ariko wanyumvishe karimba. Wambwiye ko tuje nge, twawambwiye ko tuje gufata akayaga. Nese akayaga ndi wagafashe. Wambwiye ko tuje gufata akayaga. Soni wanyumvishe koko ndankoraho. Soni ndakwinginze basi. Basi reka nampfukame. Oya, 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 oya. Ndakwinginze. Wapi? Ubwo wamvamo. Mbabarira, mbabarira, please, mbabarira. Umva nukuri ntabwo wamvamo. Mfukame. Oya, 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 oya. Ndakwinginze. Wapi? Ubwo wamvamo. Mbabarira, mbabarira, please, mbabarira. Mbabarira, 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 Samu, mbabarira. Umva nkubwire Soni, ni ukuri pe ntabwo wamvamo nubwo tugiye gukora ubukwe. Ubu ngubu ndi wamvamo, njya kwitsamura gatoya, data bukwe agahamagara, nagira ngo ndapfunye data mabukwe agahamagara. Umva ubu ngubu ho ntabwo uri bumvemo, urabizi neza yuko izo nzatanga nawe nzazitangira ubusa. Oya, oya pe, kanigendera ahubwo mbabarira. Ntabwo ibyo ngiye nabikora. Ariko wanyumvishe karimba. Wambwiye ko tuje nge, twawambwiye ko tuje gufata akayaga. Nese akayaga ndi wagafashe. Wambwiye ko tuje gufata akayaga. Soni wanyumvishe koko ndankoraho. Soni ndakwinginze basi. Basi reka nampfukame. Oya, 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 oya. Ndakwinginze. Wapi? Ubwo wamvamo. Mbabarira, mbabarira, please, mbabarira. Mvamo sibyo? Oya, oya. Wapi? Ntabwo nabyemera rwose, twavuganye ko tuje gufata akayaga tukaganira, nta bintu ibyo ngibyo wapi, wapi Samu, wapi. Ariko se ugeze no mu rugo ntiwazajya. Oya ni ukuri ntabwo wamvamo rwose, ni ukuri hoya ntabwo wamvamo. Ntabwo wamvamo. Ca basi rimwe. Ntabwo nabyemera. Sonia. None se buriya we aje mu byaki gute? Umva rwose ni umugore wanjye ntumukore. Umuntu nta n'umugabo umurimo gusa, umuntu yandutse ngo aje kuntembereza, none ashaka kumfata ku ngufu kandi twenda gukora ubukwe. Nta nubwo nzongera kugukunda, birarangiye birarangiye. Mbega Samu we yaramfashe ku ngufu pe. Hagarara ngaho. None se urambuza gusanga umugore? Aramurashe we, aramurashe we, uyu wakoze ibiki ko umurashe we? Uramwishe we, aramwishe sheri wanjye, aramwishe we. Urasakuza iki? Wari ugiye gufatwa ku ngufu se? Aho barekanye gutanga raporo. Nayimbwira.